urukundo rutabayeho ntibishoboka ko icyiza n'ikibi bigira aho bihurira. Biragoye ko ijuru n'ikuzimu byahura. Uretse n'ikuzimu ntibyoroshye ko ab'ijuru bakorana n'ab'isi. Urwango n'urukundo birasobanutse, kimwe n'uko umweru n'umukara bihabanye. Uretse iryo jambo urukundo nicyo kintu cyonyine gishobora guhuza abitwa beza n'abitwa babi, bidashingiye ku kwirengagiza cyangwa uburyarya, ndetse n'indangagaciro nziza nk'impuhwe, ubugwaneza, ubupfura, kubabarira nabyo si ngombwa. Urukundo rwonyine ruhagije. Abeza bakababarira ababi, bagakundana, bakaba umwe, bagasabana, bagashyingirana. Ni inkuru y'urukundo yagaragaye muri filime y'Abashinwa Heavenly Sword Dragon Slaying Saber, filime yikoranye ubuhanga, ubwenge n'umuco. Inkuru yerekana inkomoko y'umusore w'intwari ukiri muto, umwami w'abami Jang Buji, wabashije kunga amatwari yaracitsemo ibice byinshi, bamwe biyita beza bakita abandi babi. Umwami Buji nawe ubwe nta kindi yari gukora, kuko amaraso ye yari uruvange rw'impande ebyiri zitandukanye. Papa we yakomokaga mu Bawudang, ubwoko bw'aba-Righteous Sect, ubwoko bwiza, naho mama we yagakomoka mu Ba-Mingkat, abo bita aba-Evil Sect, ubwoko bubi bwa Sekibi. Inkuru y'urukundo rwa se Jang Tsueshan na mama we Yin Susu ni urukundo rw'agatangaza, urukundo rushushanya urwa Romeo na Juliet cyangwa urwa Jacques na Rose. Oya, ariko uru rwo ntirwari no gushoboka, kuko bombi babaga mu isi y'imirwanire Martial Arts Central Plane, aho uyu musore Jang Tsueshan w'umuwudang kimwe n'aba Shaolin cyangwa aba Imei, mbese aba Righteous Sect beza, bose inshingano zabo zari ukurimbura ikibi, bakica ababi bose bakabohereza mu kuzimu. Kandi ubwo ikibi nabo bita aba Evil Sect Mingkat, ubwoko umukobwa Yin Susu akomokamo, umwe mu bikomangomakazi byiza. Umusore Jang Tsueshan yari indwanyi y'agatangaza, intwari y'agatanu y'Abawudang. Umurava we, imyitozo ihambaye na kungufu byari ibyo kurinda abanyantege nke, akica ikibi. Byonyine guhura n'umukobwa Yin Susu yari guhita amwica mu gihe yaba amaze gusobanukirwa ko umukobwa ari mubi. Umukobwa Yin Susu nawe nyine nk'igikomangomakazi cyiza cy'uburanga, imyaka ye yose yimaze yitoza ku ngufu, imirwanire y'ubuhanga, yahangana n'umwanzi wese ahava akagera muri iyo myaka, akabasha kwirinda ndetse akanarinda ubwoko bwe. Yin Susu washoboraga no kuzavamo umwamikazi, kuko uretse kuba yindwanyi nziza yari n'umuhanga bidasubirwaho. Umukobwa Yin Susu we ubwe yari yarabonye ukuntu intwari z'Abawudang zifasha abanyantege nke kimwe n'abashonje, maze bimukora ku mutima. Hanyuma abonye ibikorwa n'imyitwarire y'intwari ya gatanu y'Abawudang ariwe uriya Jang Tsueshan, yumva aramukunze cyane ndetse yamugira n'amarangamutima. Akunda imirwanire ye ndetse agira n'aho yumva yakambara nkawe, akambara imyenda y'abagabo, mbese akamufata nka roromodo we, nubwo umusore ntacyo yari abiziho. Gusa umunsi umwe bwakeye ibintu bigiye kuba bibi cyane. Ubwoko bwo ku ruhande rw'umusore mu Bawudang bahiga bukware umukobwa Yin Susu wo mu Ba-Mingkat, kandi uriya musore Jang Tsueshan niwe wafashe inshingano zo kumuhiga, akamuryoza ibibi yabakoreye. Wakibaza ngo bapfuye iki? N'ikihe kibi yabakoreye usibye kuba bakomoka mu bwoko bwangana urunuka? Muri Wudang ubwami bwabo bwari buyobowe n'intwari zirindwi, abavandimwe bakiri bato, abamaster b'ubumenyi budasanzwe muri martial arts, bakaba abahanga mu kurwana isi yose y'imirwanire y'ububaha. Umwe muri abo barindwi yabaga afite ubushobozi bwo kwigabiza igikundi cy'abanzi, akabatimbura, akabasenya adakomeretse na gato. Intwari zirindwi z'Abawudang zari zikuriwe n'umugrand master w'umukambwe wakomotse mu Bashaolin. Uwo musaza niwe bakeshaga uburere, ubugwaneza n'ubumenyi bibitseho. Jang Tsueshan yari wa gatanu muri abo barindwi. Umunsi umwe rero umuvandimwe wa gatatu Yudayan muri abo barindwi yarimo atembera, asanga hari umugabo urimo kugirirwa nabi, bashaka kumwambura inkota ye y'agaciro, ngo yari inkota yibitseho amabanga adasanzwe. Inkota ye nyembaraga ku buryo igiye mu maboko y'umubi amaraso menshi yameneka. Iyo ntwari y'Abawudang yari ifite gutabara nyiri inkota, kandi yarabikoze. Gusa yari afite no kumenya iby'iyo nkota.
Muri ako kanya amaze kumutabara haje aba Ming Cat bayobowe na musaza w'umukobwa mwiza Yin Susu, nabo bari abanyembaraga ku giti cyabo. Bahanganye n'intwari y'aba Wudang ariko ntibari kuyitsinda ngo bibe iyo nkota, gusa bishe nyiri iyo nkota. Zari inshingano z'intwari ya gatatu y'aba Wudang Yu Dayan kurinda iyo nkota akayima babi, mbese aba Ming Cat. Mwibuke filime yacu yitwa Heaven Sword Dragon Slaying Saber. Iyo nkota rero yo yitwa Dragon Saber, ngo hari indi mugenzi wayo yitwa Heaven Sword ufite izo nkota zombi akamenya amabanga yazo yayobora isi y'imirwanire. Ubwo intwari ya gatatu y'aba Wudang yari imaze gutsindira iyo nkota Dragon Saber anesheje musaza wa mukobwa. Ubwo uwo mukobwa Yin Susu yari hafi aho kandi yari mwiza cyane mu mirwanire. Ntiyashaka kwiteranya n'aba Wudang kuko yakundaga umusore wabo, ariko nanone ntiyari kwemera ko musaza we atsindwa gutyo. Yahise yubikira umu Wudang amutera inshinge zirimo uburozi amucaye intege. Intwari ya gatatu y'aba Wudang Yu Dayan yagerageje kuzikwepa ariko zari nyinshi, 3 muri zo ziramufata agwa kawo gutyo. Umukobwa ubwo Dragon Saber yari ibaye iye, gusa yibuka ko umusore ateye inshinge Yu Dayan ari umuvandimwe w'umuhungu akunda Jiang Zueshan. Yin Susu yemeye gutanga amafaranga menshi na zahabu nini yishyura indwanyi kugira ngo zigeze umuvandimwe w'aba Wudang iwabo amahoro, kuko yari abizi ko nagirayo baramuvura agakira. Umukobwa yakomeje guhangayika kurikiye abarwanyi mu ibanga kugira ngo amenye ko bamugeza muri Wudang amahoro. Isi yose yari izi ko umu Wudang afite cyangwa azi aho Saber iri, kandi yahigwaga n'abantu benshi. Bityo bageze mu nzira bahuye n'abantu bigize abavandimwe b'aba Wudang, maze binjira mu cyo nakwita nk'imodoka Yu Dayan yarimo ngo bamubaze ibya Saber. Ntiyababwira maze baramubabaza cyane bamuvuna ingingo zose. Abo bagizi ba nabi bishe abarinzi umukobwa yari yishyuye hafi ya bose, kuko umukobwa yari yakurikiye yarahagobotse aratabara. Yarwanye n'abagizi ba nabi ariko bamutera ibyuma mu kaboko acika intege, asigarana imbaraga zo guhunga gusa. Umuvandimwe wa gatatu w'aba Wudang yagezeyo yabaye igisenzegere. Bagerageje kumuvura bamukuramo inshinge umukobwa yamuteye, ariko barebye basanga hari undi muntu wamuvunnye ingingo ze zose ku buryo atari kubasha kongera kugenda ubuzima bwe bwose. Ibyo byababaje aba master bandi 6 na Grand Master wabo, ariko by'umwihariko bishengura umutima w'umuvandimwe wa gatanu Jiang Zueshan, intwari ya gatanu y'aba Wudang, kuko yari inshuti y'inkoramutima y'umuvandimwe wa gatatu Yu Dayan. Yabonaga uburibwe ari gucamo neza nawe bari kubunyuranamo. Jiang Zueshan yarahiye ko azahurira umuvandimwe wa gatatu ku giti cye. Umujinya n'intimba yari afite ntibyari gutuma ababarira buri umwe wagize uruhare mu gukomereka k'umuvandimwe wa gatatu. Ubwo kandi umukobwa Yin Susu yari muri abo babigizemo uruhare. Umusore yakoze iperereza asanga umukobwa Yin yarishyuye amafaranga ngo bazane umuvandimwe wa gatatu muri Wudang. Umusore feri ya mbere yayifatiye muri Ming Cat gushaka uwo mukobwa witwa Yin. Umukobwa nawe yarabimenye biramubabaza, atangira kwambara nk'umusore akajya yica abantu bagize uruhare mu kuvunika k'umuvandimwe wa gatatu w'aba Wudang. Ubwo umukobwa yarimo yica urubozo abantu babigizemo uruhare, abandi bantu bagize ngo ni Jiang Zueshan urimo kubica, kuko yabaga yambaye nkawe, kandi isi yose yari izi umujinya n'inzika umusore afite. Gusa umusore we yihanganiye umujinya ngo abanze yakore iperereza neza. Nyuma intwari ya gatanu y'aba Wudang Jiang Zueshan yageze aho umukobwa amaze kwica abantu ahorera Yu Dayan. Umusore akihahinguka abashawurini baje gutabara bamusangaho, kandi bari bazi ko ari buri kwica abantu benshi hejuru y'umuvandimwe utaranapfuye atazi n'uwamukomerekeje. Baramwatatse nawe ngo babimuryoze. Nawe ntiyarahetse amagi yirwanyeho yitabara, ari nako basobanurira. Ariko abashawurini ntibari kubyumva, kandi harimo aba master 3 ntiyari kubanesha. Umukobwa yari akiri hafi aho aramutabara. Abo bashawurini bari batatse umusore abatera za nshinge abamena amaso. Umusore yakurikiranye umukobwa uri kwivanga mu buzima bwe, aramushakisha hafi aho aza no kumugeraho. Yamusanze mu bwato bwe yamaze no guhindura imyenda, ntiyari kumumenya. Umusore yinjiye ahubuka asanga umukobwa w'uburanga utagira uko asa. Umukobwa yari wenyine atuje acishije bugufi, imvura nayo yari nyinshi yugamye mu bwato bwe. Jiang Zueshan agikubita amaso mu mukobwa yahise agira isoni. Ntiyumvishaga ukuntu umukobwa nk'uwo w'ikizungirizi yaba umwicanyi, indwanyi y'akataraboneka ishobora kwivugana abarwanyi nk'abariya bose. Umusore n'ikinyabupfura cyinshi yabwiye umukobwa ati, ndi umu Wudang Jiang Zueshan, mumbabarire hari umuntu ndimo gushaka, mwaba mwamubonye acaho, hanyuma mwitwa bande? Umukobwa n'ubundi yari amuzi cyane, yaramukunze, amusubiza ko ntawe yabonye kandi ari we uri aho gusa mu bwato. Umusore yashatse gukomeza, umukobwa yamuzaniye umutaka kuko imvura ari nyinshi. Wari umutaka wanditseho umuvugo mwiza cyane, maze umuhungu atangira kwibaza kuri uwo muvugo, ari nako uwo mukobwa umusomera. Arangije ati rero wa Wudang we, amazina yanjye nitwa Yin,
niba ari igeno ryacu tuzongera duhure. Umuhungu acyumva izina Yin yasanze neza neza ari we guhiga. Yahise amubaza niba azi umuvandimwe we Yudayani wakomeretse. Mwiza Yin yasabye Mr. Jang ko yakinjira imbere mu bwato bakabiganiraho kuko hanze imvura yarimo yiyongera. Umukobwa yasobanuriye inkuru yose uko byagenze, uburyo yishyuye kugira ngo barinde umuvandimwe w'Abawudang, uburyo yashyize ubuzima bwe mu kaga atabara, uburyo byamubabaje ndetse n'uburyo yakomeje guhorera umusore. Ariko Jang abaza umukobwa impamvu ari kwivanga muri ibyo byose, impamvu ari kwivanga mu bitamureba. Uriya Mwiza Yin Susu yahishuriye umusore ko yari asanzwe amuzi, yakunze bugwa neza bwe ko rwose icyamubabaza nawe cyamubabaza ku mutima, akaba ariyo mpamvu amufasha guhora, ngo keretse niba yarakoze ikosa ryo kumukunda kandi bava mu bwoko butandukanye. Umukobwa n'agahinda kenshi ati ndabizi ko uva mu bwoko bwiza njye kava mu bwoko bubi, birasobanutse kumva ko nta cyiza nakora, ngaho igendere urakoze. Mwibuke ubwo uyu mukobwa yageragezaga gutabara bamuteye ibyuma mu kaboko, umusore yahise agira umurava wo kumuvura ngo amuhe antidote kuko izo daga bari bamuteye zarimo uburozi bwari kumuhitana. Bitewe n'agahinda umukobwa yari afite kuba akunda umusore, kuba yashyize ubuzima bwe mu kaga agerageza gutabara umuvandimwe w'Abawudang, ariko ibyo byose Jang Tsueshan ntabimukundire, biramubabaza cyane rwose, anakubita umusore w'urushyi rwiza mu itama. Ati genda nta bufasha bwawe nkeneye, niba wumva ko nta cyiza nakora genda nipfire. Umusore byamukoze ku mutima, arapfukama asaba imbabazi umukobwa, maze umukobwa nawe yemera ko bamuvura, arakira maze arashimira. Jang Tsueshan yasobanukiwe ko umukobwa atari umuntu mubi. Yin Susu nawe yashimangira ko Jang Tsueshan nta mutima mubi, maze bombi batangira kwiyumvanamo, basezeranaho bibagoye. Ati urabeho, nzaba nkutegereje kugeza igihe tuzongera kubonana, niba ari igeno ryacu Imana yaduhaye. Haciyeho iminsi mike, Miss Yin Susu amaze gukira neza ajya kumurikira intwaro y'agatangaza Dragon Saber. Rubanda rwose bateranye, nyine nk'igikomangomakazi yari afite agace ayobora Heaven Eagle Cat, umwamikazi w'ahazaza w'Abaming Cat. Akomeza acanga iyo Saber, dore ko imirwanire twari utuntu twe. Mu gihe barimo berekana ubudahangarwa bw'iyo Saber, wa Muwudang wa gatanu Jang Tsueshan yari asesekaye, yongera guhura n'igikomangomakazi cyiza Yin Susu. Ati iyo Saber ifitanye isano no gukomereka k'umuvandimwe wanjye, mumbwire mwayikuye. Yin Susu ntiyashaka kongera kubeshya, ati twarayibye kandi twaranayitsindiye, ubwo rero kugeza ubu ni yacu. Muri ako kanya haba haje undi munyabigwi n'ubundi wo mu bwami bwabo bw'Abaming Cat, Golden Haired Lion King Hyesun, umusaza w'inararibonye mu mirwanire, umwe mu bahoze ari inkingi za mwamba mu bwami bugari bw'Abaming butaratatana. Mu kanya gato nk'ako guhumbya yaramaje kwambara iyo nkota Saber abo bana, ntawe ari guhangana nawe kuko bose bari utwana kuri we. Ubwo Yin Susu abaza muzehe nyine nk'umuwanko we ati muzehe kudukubitira abantu ukaba ushaka no kutwambura Saber bite? Umusaza ati iyi Saber ntabwo muzi ibyayo mwabana, n'ubundi mwayibye, rero nanjye ndayibibye, mwihangane kandi uwumva yishaka naze duhangane. Umukobwa mu bari aho mu bo ayoboye n'ubundi ntawamurushaga kurwana, ariyongoza yataka umusaza. Umusaza ntiyashaka kubabaza akana k'agakobwa, gusa kakomeje kumuhatiriza aragakubita agata nk'iriya, maze kagiye kugwa umusore w'intwari ya gatanu y'Abawudang yari aho n'ubundi aratabara amufata ataragwa, abamutabaye bwa kabiri. Abari aho bose babibonye nk'aho harimo akandi kantu k'urukundo, uburyo barebana mu maso, impuhwe n'ubwuzu bwinshi. Muzehe Hyesun nawe yari arimo kureba uburyo abo bana bashobora kuba bakundanamo, ati bana banjye rero mureke nitwarire Saber kuko nta wayinyaka muri mwe, sibyo? Ntibemeranyije nawe, babonaga bahohoteye. Umusaza n'ubundi yabonaga bazateza imvururu, rubanda rwose bakamenya ko ari we ufite Saber. Afata uwo mwanzuro wo kubica bose uko bari aho. Intwari ya gatanu y'Abawudang yiyemeje guhangana n'umusaza, yitangira uriya Mwiza Yin Susu na rubanda rwe. Umusaza yaburiye umusore ko mu kurwana rwose batajyamo ari akana, ahubwo wenda bahangana mu bundi buryo. Bakoze amarushanwa yo guhangana y'imyereko yo kwandika hifashishijwe ubumenyi bw'imirwanire. Umusore yabashije gutsinda muzehe, ariko umusaza yisubiraho ahitamo kurokora iyo couple y'intwari Jang Tsueshan n'umukunzi we Mwiza Yin Susu, abandi bose arabahitana. Abo nabo babiri yahisemo kubashimuta ngo bajyane ku kirwa cya bonyine, maze ngo bajye gushaka ibanga riri muri iyi nkota Dragon Saber. Muzehe Golden Haired Lion King Hyesun yarabibonaga neza ko abana bakundana, ndetse yabagira inama y'uko bacikana nawe, bityo bakabona uko basigasira urukundo rwabo, kuko mu isi y'imirwanire muri Central Plain urukundo rwabo rutari gushoboka. Baturukaga mu bwoko butandukanye kandi bugangana kandi buhigana, bamwe bashaka kurimbura abandi. Intwari ya gatanu y'Abawudang Jang Tsueshan
n'umwiza igikomangomakazi cy'aba Mingkat Yin Susu nabo bashaka kugumana ariko badashimuswe. Mbese ari amahitamo yabo. Babonaga ko uriya musaza Xie Xun arimo kubaprofita, bityo bahitamo kumurwanya ngo bacike ukwabo. Igihe barimo kubiganiraho mu ijoro, muzehe Xie yarabumvaga ahita aza kubataka atazuyaje. Intwari ya gatanu y'aba Wudang yakoresheje ingufu zose n'ubwenge bwe bwose ngo arinde umukobwa. Yarwanye na muzehe Xie Xun ariko yari umwana kuri we. Mu gihe muzehe Xie Xun yarimo atsinda umusore hafi yo kumutwara ubuzima, umukobwa yaratabaye yohereza inshinge muzehe amumena amaso amuhindura impumyi. Umusaza byaramubabaje cyane, afatwa n'umujinya w'umuranduranzuzi. Amato barimo arayasenya yose. Umukobwa yahise arohama hasi mu nyanja arira cyane ati, muvandimwe wa gatanu, intwari y'Abawudang, ntabara. Zhang Zueshan urukundo yakundaga Yin Susu rwari rwinshi cyane bihagije. Ntiyazuyaje, yahise asimbukira mu mazi y'inyanja akonje cyane nk'urubura ngo ajye gushakisha mwiza Yin amutabare. Umukobwa yari yafetinze arohama nk'ibuye. Umusore yinjiye mu nyanja inshuro ya mbere abura umukobwa, ariko anasakuza amuhamagara. Yibira bwa kabiri wapi nabwo aramubura. Asubiramo bwa gatatu biranga. Ku nshuro ya kane nawe yihebye agira ati, ninshaka nanjye nduhame. Aza kumubona hasi mu nyanja yahwereye, abasha kumurokora. N'amarira menshi yagerageje kumukangura afite ubwoba bw'uko yapfuye. Umukobwa yakangukiye mu gituza cy'umusore barahoberana. Inkuru yabo yari ibaye nk'iya Jacques na Rose, nuko aba bombi bo barokotse kuri ino nshuro bakabasha kugera ku kirwa cya bonyine. Couple imwe rukumbi neza neza nko mu nkuru filime Blue Lagoon. Kwibona ari bonyine ku kirwa byarabashimishije kuko batiyumvishaga ukuntu urukundo rwabo rwazasavayivinga mu isi y'imirwanire. Umukobwa zari inzozi ze gukundwa n'iriya ntwari ya gatanu y'Abawudang. Ubuse dusubiye mu isi y'imirwanire muri Central Plain, wakomeza kunkunda, wakomeza kunyitaho nk'uko uri kubikora uko nguko? Umusore ati, cyane rwose. No kugira ngo amwemeze ahita amusaba ko bashyingirwa bakabana, kuko nawe yaramukundaga bidasubirwaho. Ati, yemera unshyingirwe umbereye umugore, nzakwiteho ubuzima bwacu bwose. Umukobwa ntiyazuyaje kubyemera, ati, ndabyemeye. Umuhungu arapfukama arahira ku Mana yo mu ijuru ati, izo mu ijuru mutubera abahamya, njyewe Zhang Zueshan, kuri uyu munsi wa none nshyingiranywe na Yin Susu. Bose barahira bagira bati, mu buzima bwiza turwaye tumeze neza nta cyadutandukanye. Ariko umukobwa kubera umugisha agiriwe yongeraho ati, Mana yo mu ijuru, nimutenguha nkisubiraho wenda twasubiye mu isi y'imirwanire uzampane, kandi rwose ndahiye ko nta muntu nzongera kubabaza cyangwa ngo umugirire nabi. Urukundo rurahindura. Umukobwa wafatwaga nk'akabi mu maso y'aba Lightyear sect yafasheho umwanzuro iby'icyubahiro nk'igikomangomakazi abifasha hasi, yibana n'umusore yakunze kuva kera. Mu isi ya bonyine ku kirwa bahawe n'Uwiteka bakita izina rya Icefire Island. Bakomeje gutembera isi yabo Imana yabihereye, baza no kugera ahantu hari ubuvumo, ahantu hari agashyuhe ho kuba babamo. Ikimenyetso simusiga cyerekana ko Imana yahaye umugisha urukundo rwabo. Baturamo aho batangira gushaka uburyo bw'imibereho, bakora imyenda ihangana n'ubukonje bwaho ku kirwa, bakora umuriro, bakaroba amafi, bagahiga, bakarya imbuto zo mu ishyamba, barishima barasagamba. Umunsi umwe bari mu kuroba babonye muzehe Xie Xun abagezeho yenda kwishwa n'inzara, nawe yararokotse inyanja. Bahirukanaga barwana na bifu nyinshi cyane, bityo babanza kugiramo ubwoba, ariko baramufasha baramugaburira arazanzamuka. Baganiriye ku bibazo bagiranye ariko barababarirana kugira ngo babane mu mahoro, kandi bitanaho cyane cyane ko muzehe yari yaramaze kuba impumyi. Bari bakeneye gukundana kuko bari bake aho ku kirwa, nako bari batatu rukumbi gusa. Iminsi yaricumye, umukobwa Yin Susu aza guhishurira umugabo we Zhang Zueshan ko bamutwitiye imfura yabo. Barishima cyane bashimira Imana. Umunsi ibise byafataga Yin hari mu mvura y'amahindu n'inkuba zikubita, kandi ibyo byateraga ihahamuka muzehe Xie Xun. Impamvu ngo rero abaye nk'inyamaswa, hari umugabo witwa Chen Kun kera wigeze kumuhemukira amwicira mu muryango we, asigara ari nyakamwe. Yashakaga kuronka imbaraga n'ibanga riri mu nkota ya Dragon Saber maze ngo azabashe kwihorera, kuko uwo mwanzi Chen Kun yari umunyembaraga kumurenza. Chen Kun yari umumonk, abbot cyangwa master wo mu Shaolin. Iyo muzehe Xie Xun yahahamukaga, abantu bose bari hafi ye yumvaga ari umwanzi Chen Kun agashaka kubica.
bakamwica. Muzehe Xiexiun yaje yataka umuryango urimo kwibaruka n'inkota ya Dragon Saber. Jiang Zuishan zari inshingano ze yarahiriye kurinda umugore we n'umwana bazabyara, akabarinda akaba yanabitangira. Yahanganye na Muzehe Xiexiun nanone, umusaza w'umunyembaraga w'inararibonye mu mirwanire, ushaka kwihorera, wanasaze ihahamuka ryaramurenze. Guhangana nawe si cyari ikintu cyoroshye. Barahanganye kugeza Yin Susu yibarutse. Umusaza yumvisha akana karira agira impuhwe aratuza. Bose bishimiye umuntu wa kane ubajemo. Madamu Yin Susu na Jiang Zuishan bibarutse umwana w'umuhungu, ndetse basaba Muzehe Xiexiun kumwita izina ndetse akanamubera sogokuru kugira ngo bimakaze amahoro hagati yabo. Umusaza byaramushimishije. Nyuma yo kubara umuryango we wose, bwa kabiri yumvishe nk'aho ari mu rugo. Yongera kubona umuryango, abona umwuzukuru. Yarahiriye ababyeyi b'umwana ko guhera uwo munsi inzika z'uko barwanye bakamumena amaso byose babireka bakabisiga inyuma, bagatangira ubuzima bwabo bushya. Arahira ko azita ku mwuzukuru mubyariye, akamwigisha ku ngufu azi yose. Akana bakise Zhang Wuji gakuriraho ku kirwa na papa we Jiang Zuishan hamwe na mama we Yin Susu ndetse na sogokuru we Golden Haired Lion King Muzehe Xiexiun. Imyaka 10 yaciyeho umwana amaze gukura, Muzehe Xiexiun asobanura ibye byose impamvu ashaka imbaraga muri Saba akazabasha kwihorera. Ababwira iby'umuryango we wishwe, bumva atari umuntu mubi ahubwo ari isi yamugize gutyo. Xiexiun yasabye Jiang Zuishan na Yin Susu ko bafata umwana wabo bagataha, bakamusiga wenyine ku kirwa kugeza abonye ibanga riri muri Dragon Saber. Bagiye batabishaka, akana kari kurira, ariko nta kundi byari kugenda. Bagombaga gutaha kubw'umwana wabo akazakurira mu isi y'abandi bantu iteye imbere, akiga agakora n'abandi bana, nawe akazashaka umugore nk'uko ababyeyi bose babyifuriza abana babo. Muzehe bamusezeyeho gusa basaba kutazabwira abandi aho ari, kuko bari kuzaza kumuhiga ngo bamwambure Saba bakaba banamwica. Famiye yaratahutse, ariko bakigera Central Plain iwabo mu isi y'imirwanire, ibintu byabaye bibi kurushaho. Iwabo w'umusore mu Bawudang bari barasobanukiwe neza ko Yin Susu ari watumye umuvandimwe wabo wa gatatu Yu Dayan akomereka. Iwabo w'umukobwa mu Mingkat bari bazi neza ko Jiang Zuishan yabiciye abantu benshi ashaka kwihorera. Ubundi bwoko busigaye nk'aba Shaolin n'aba Imei nabo bari bazi ko iyo couple ya Jiang Zuishan na Yin Susu bazi aho Muzehe Xiexiun na Saba iri, ndetse ko bari kumuhisha. Ako kanya n'umwana wabo Zhang Wuji bahise bamushimuta, mpaka ababyeyi be bavuze aho Dragon Saber iri. Iyi ntwari ya gatanu y'Abawudang Jiang Zuishan yahatirijwe cyane kuvuga aho Muzehe Xiexiun ari, kandi mbere y'uko batandukana yari yararahiye. Abavandimwe be bamufataga nk'umugambanyi kuba yarashyingiwe n'umwanzi wabo bakanabyarana. Byaramurenze ata umutwe ariyahura. Umugore we Yin Susu nk'uko yari yarabimusezeranyije ko aho azajya hose bazajyana, nawe yari yahuye amuryamaho. Akana kabo kakigaruka kasanze ababyeyi bako bamaze kujyana. Ako kana k'agahungu Jiang Wuji kararize karahogura kugeza umwuka ubaye muke. Nk'uko bavuga ngo ibikundanye birajyana, intwari ya gatanu y'Abawudang Jiang Zuishan n'igikomangomakazi cy'aba Mingkat Yin Susu bajyanye gutyo kuko urukundo rwabo n'ubundi bari babizi ko mu isi y'imirwanire bigoranye. Basize urujijo ku mpande zombi, bibaza ukuntu urwango bafitanye ruhitanye abana babo b'igikundiro. Gusa babasigiye uriya mwana w'umuhungu wari ugiye guhuza impande zombi, agasenya urwango n'amacakubiri. Nk'uko ababyeyi be babyifuzaga, yakuriye mu isi y'iterambere, avamo umusore w'intwari, aca muri byinshi bimugira strong kurusha izindi ndwanyi zose aho ziva zikagera. Nk'uko tuzabigarukaho mu nkuru y'ubutaha igaragaza ubutwari n'urukundo by'umwana ukomoka ku mpande ebyiri zihabanye. Naho ubwo butaha